Папа, ашинги чачу гутуругу. Янцы замфтенги мняки тату. Гурум в мняки, гриосы шизы. Немгоя гаруца за куака гатань. Урия вану венчинга папа сава. Ава меня вонда вова мазыку гафата. Дизенга майдунга джеку гуэгу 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 Уамбери. Уравидишь кури? Да видишь кури гос. На ngabo наранже вари кутуре вонгу ва на вари резава кабжомва кабаза на идмистрис вачу. На гунди кувешенже. Уамбери мишу. Ну кокор на яте лека тудире гурти. Синзима вари ну кунда кунза мангавган гунза презида уйчу гучур гуанд. Я могу нанять негану мурава, а кенчу мази джихе ваку камера. Унду мону та тиню кагу тиня камера, а гуя тиня на за интервью. Кукобжо се не камера зикорешку. Уреру гомба кучанга мукури гучина комеди на ген интервью за ва за утаз шовара кукобжо се ничимга нуго комеди аризо энда ва вганго зивази комемо кукуариби нубжинчо усабга кукора кучангу незе знавари кукуре. Kukura subscribe. Umana mugira kwihangana kuko akabaro kose papa yamuteje nzakamukiza. Reka ntangire mbashimira n'abasuhuza cyane mwese abakunzi ba BTN TV. Murabizi ko kubazanira ibyiza aricyo kintu twiyemeje. Nkuko bimubona uyu munsi umutumirwa wanjye ntagasanzwe. Mwamubonye abamuzi muramuzi n'abatamuzi namwe muraza. Kumumenya rekaze abibwira ubundi dukomeze twimanukira tangira wivuga ariko mazina nkoresha akazi ni gasikire amazina ukoresha akazi ni gasikire gasikire uri sokora kahe kazi ni na comedy iki na comedy yego biri ibintu byo gusetsa tuno tuntu twa Ni kenshi cyane kuko comedy byinshi biba birimo ni nyigisho cyangwa gusetsa Ntago bisanzwe yitwa Gasikiri Comedy. Mwamubonye ni umwana mutoya nawe uri kugenda abikora cyane muri uruganda rwa Comedy. Ngira ngo hari benshi mumaze kumumenya. Uyu munsi tugiye kuganira rero atubwire byinshi birambuye ku buzima bwe. Gasikiri, ubundi Comedy bite wabitangiye gute? Undi komedi nayitangiye akenshi ni mama wayinjyanyemo kukantu natangiriye umuntu wadushutinze bwa mbere yasanze mama hari ibintu yari yagiyemo ariko byenda kujyana n'amakinamico nyine byo gukina komedi abona biza aramubwira ngo uzaze hari akantu ushaka kunkorera none ahita avuga ngo nabonye ufite n'umwana ariko ashobora kuba azi mu bintu bijyanye na komedi kuko umubyeyi hari igihe aba yakushe kuko umwana hari igihe aba yara kurikije umubyeyi nuko ankoresha ikizamini abonye nyitsinze ahita ambwira ngo tugende ubwo butangiye komedi gutyo ariko aho hantu nabonye hadafatika mpita nishakira cano yanjye yitwa Gasikiri Comedy Mary ndumva ukaze wabonye hadafatika tuhita ubakatisha umuntu yihariraga ibintu bye wenyine akumva ko ariwe ikintu cyose kibonetse n'ibice byose bibonetse byajya kuri we Ni biceri. Hano Ya la ndu dasanzwe. Ubundi se gasiki ubundi ufite imyaka ingahe? Nge mfite imyaka 10. Imyaka 10. Umaze imyaka ingahe ubwo ukina comedy? Sha nago mbimaze megiye kinini ariko umwa imyaka 2 iri hafi. Imyaka 2 iri hafi. Ubwo bitangiye ufite nk'imyaka 8 7 gutyo. Yego. Ubu umuro umwana w'imyaka 10 ubuzi kureba nyine ukavuga uti ahantu ni fake nta kigenda uyu muntu ari kwiharira ibintu ibicere ntago ari kubirya wenyine nawe iyo udafunguye mu mutwe nyine barakwiba ugomba gufungura mu mutwe ukamenya mba ari ibigenda cyangwa ibitagenda ubu ucanye ku jisho nyine ubu nta muntu wakurya iyo cane yawe se iyo yitwa gute Gasikiri Comedy Gasikiri Comedy ubundi se hari abantu benshi bamaze kukumenya kutuntu tw'udukomedi tugiye dutandukanye sibyo ngira ngo byibuze unyuriremo nyine baze dukubitire nk'akantu k'aka blague kamwe waba warakinnye tu
Aje nigeze gukina wenda rimwe muri corona mama ashaka nyine nubwo benshi bazi ko atari mama wanjye ariko ni mama wanjye babimenye ashaka ngo tugende ngo kuvumba kwa mushikiwe nyine ni comedy twari turi gukina ndamubwira ngo ngaho ushaka gucuza ko ariho bakunda gushica aravuga mpita mubwira ngo wenda abandi abo wowe nagurinjije ariko wo mutekereza kimwe boneza urumva rero ni nka comedy kuko kubera ko batekereza kimwe ubwo nawe niyo ariko ngiye nabicishije kuruhande mubwira katariye ubwo waze kubwira mama wawe karinjije duhita umbwira atabo mbitekereza kimwe boneza gasikiri ndumva udasanzwe mama wawe se mama wawe n'ubungubu aracyakumanaginga mama akenshi akunda kumanaginga cyane kuko ku bintu byinshi by'inyigisho akunda kutwunguramo ibitekerezo nka etimu turicara tugatekereza icyo turi bukure kuko mudashyize hamwe ntacyo mwageraho ubu washyize hamwe na mere nyine ubu ngubu muri kurya mahiti tu yego vie se bimeze gute papa buriya urebye atandukanye na mama n'ibintu byo gukina komeda atabyumva cyane niyo mpamvu njyara ahora ambwira ngo bizambangamira ishuri kandi njye mbona nta kintu bintwaye kuko n'ubundi amasaha yo kwiga n'aya komedi ntabwo mbifatanya iyo namaze kwiga mbona nta kibazo mfite kwa kundi ukuntu abana bajya no gukina nanjye mu mwanya wo gukina njya kuruhura umutwe nyine na komedi kugira ngo nshimishe n'abafana banjye ubwenge bwo kwisobanura bingana gutyo uburi wiga mu mwaka ngahe wiga mu mwaka wa kane wiga mu mwaka wa kane yego primaire wiga hehe kuri ishuri wiga ku itetero Christian School hariya ingoma ingoma ku itetero akarere ka ngoma kare ruguru noneho hari umuhanda w'amabuye hari na kaburimbo imanuka rompowe noneho umuhanda w'amabuye imanuka hari aganda kahita gatambika ngo ni ikigo cyacu giherereye ukabura naho barangiye fresh mu kigo buriya iyo ugiye ku ishuri mu gihe byo kwiga nago ntabwo ubona nyine biri kukubangamira nk'umuntu w'umustari tu ntabwo biba bimbangamira kuko ntabwo nafatanya amasaha ya komedi n'ay'ishuri oya nyine kwa kundi uba uri ku ishuri nk'umuntu w'umustari nyine abana bakaza kugushungera ari benshi ntabwo ibyo bintu bajya babikora kuko ntabwo abarimu babikunda baba bakeneye kwiga cyangwa bakajya mu bindi bintu byabo nk'uwo mwanya wo kunshungera bakagiye kuri YouTube bakajya muri gasikiri komedi bakanakanda subscribe ubundi bakakureba ubwo byaba bibaye neza cyane kuruta uko baza kundeba ku maso ya ubundi se wari umbwiye ngo papa yatandukanye na mama wawe ryari hashize imyaka myinshi kuko papa undi ashinzwe icyaha cyo guta urugo yansize mfite nk'imyaka itatu urumva imyaka irindwi yose ishize nibwo yagarutse aza kwaka gatanya ubu baratandukanye yego wihangane sibyo ya ariko mama wawe agerageza kugufasha ni wowe mukuru wanyu oya hari na mushiki wanjye ariko we ntabwo akunda gukina iby'amakomedi kuko we yigana segonderi ntabwo yabona n'umwanya ntabwo yabonera umwanya harya mama wawe wambwiye ngo mama wawe nawe aractinga ibintu byo kwactinga nawe arakina ariko ni uko uyu munsi we atabonetse akina nawe komedi cyangwa we ni filime bisanzwe twese turakinana turi muri etimu imwe muri timu imwe ubu mwihuje kugira ngo mujye mukorera ibiceri nyine muri kumwe biri kugenda bicamo se urabona ibiceri biri kuboneka biri kugenda bicamo gusa bari kuturanda basaba gukora subscribe kugira ngo banatwongerere kugira ngo nyine turye ibiceri babwire cyane ubundi babyumve babwire cyane babyumve yemwe abakurikiye BTN TV turabasaba kujya kuri YouTube mugasakinga gasikiri komedi ubundi mugatanga subscribe mukajya no muri comment mukagira icyo mutubwira yewe njyewe wantangaje kuko ukuntu wisobanura ukuntu we bakwigishije n'ukuntu uzajya wisobanura sigiye nko mu ma interview cyangwa ni wowe ubyimenyera tu akenshi iyo umaze igihe uba ku kamera ubundi umuntu utatinyuka gutinya kamera ntabwo yatinya na za interview kuko byose ni kamera zikoreshwa
urero ugomba gucanga mukuri gukina comedy na interview za wa za utazishobora kuko byose ni kimwe nubwo comedy arizo wenda bavuga ngo zibazikomemo kuko hari ibintu byinshi ubusabwa gukora kugira ngo unezeze n'abari kukureba ubone gukora subscribe ubundi se mbere yuko utangira gukina wa comedy wajya kureba comedy comedy nyinshi nakundaga kuzireba Nini nkande mu comedy uvuga uti uyu nange ndamwemera kabisa cyane cyane ari giye narebaga abanyaxo baba mbenya nkumva nange mfite murayo kuzakora comedy bimwe na bimwe nkazagenda ndeba uburyo bakitingamo n'uburyo bameze nange nkareba mbikoze bya fresh rero ubu waratangiye ubu ngubu we bana yego nawe uri hit ya okay hanyuma ntabwo mwishuri wa nkuwa kangahe mwishuri kuko njye nkunda gukurikirana cyane mbu wa mbere uravugisha ukuri ndavugisha ukuri rwose naho nkabo narangiye bari kutureba ubu ngubu banabaririza bakabyumva kabaza na headmistress wacu ntabwo ndi kubeshya njyewe ubu wa mbere mwishuri nuko corona yateye reka tugire gutya kandi kuraje uzakomereza aho hanyuma se gasiki ubu ngubu ko wavuye ubuze ngo aho hantu hambere bagufashe abantu bagusupportingaga mbere wabonye nyine bari kubyiharira uhita bakatira ubu ngubu uri gukora ufite channel yawe wenyine ubundi nkanjye rero nk'uko turiye timu ntago ari ngombwa ngo kwiharira ibintu kubera ko channel ari iyanjye twese tugomba gufatanya hamwe kuko ntago nyine njyenyine naho ngaho rero babonye bari baranyifatiye bugwate aho nari njye winjiza abo nta kintu bama uhita bakatira uhita bakatira yego rero uzi n'ubwenge Wese bakatire bikorera channel yawe kugira ngo none nawe utangire winjize. Nese ubundi comedy ukina ugira umwanya wo kwicara ukazandika cyangwa ni ibintu ugenda ukactinga nyine kuri imbere ya kamera bikakuzamo ukavuga tereka nkore gutya. Nkuko nabivuze rero turi team buri muntu wese afite icyo ashinzwe muri team nkuko mubizi mu masosiyete. Twebwe dufite uwo twandikira script ubundi abakinnyi bakajya hariya bitewe na script uko yanditswe tukaza tukayitekerezaho nka team twakumva imveze fresh rero tukabikora buri muntu akafata icyari buvuge ku buryo bajya kuri tele bagufata bagukamera uhita ukivuga neza utarinze mu byo kugorana ngo wabyibagiwe nabwo wabyibagirwa bakagusubiramo kuko twebwe turi mu bumwe n'ubwiyunge ntawe tugira intonganya z'urudaca ko byakangiriza team n'ahazaza hacu team yanyobowe nande team yacu nubwo channel yanjye ariko dufite manager yego manager wawe niwe uri gukora akazi kose yego capeti ndumva wowe urenze kabisa wajuje hanyuma uba wumva ushaka kuzamera nkande ninde wumva ushaka kuzaba nka wenyine ukavuga uti nayo mba nifuza kuzaba nka kanaka uriya abantu benshi nka papa sava nkabamenya bo ndabo bamaze kugafata ngize nk'amahirwe nkagera ku rwego rwawe niyo mpamvu nshaka gukora cyane ku buryo nabo nzabaruta kuko njye ndi kubyiruka ubu bari kugenda bagana mu gusaza bo bari gusaza icyo cyizere ufite yego kandi rada kwifuriza kuzabigeraho kuko nabonye uzi ubwenge cyane kandi uri umuhanga urakoze ya hanyuma se iyo chano yawe ngo biriho utuntu tw'udukomedi twinshi sibyo maze kugira utuntu twinshi ngaho ngira twatingiremo nk'akantu akandi kantu nyine use ushimisha abantu nyine bari kureba kuri BTN hari nk'akandi kantu kageze views nyinshi kisutiye hari umupapa wari umfitiye turuwasa zanjye ndamubwira ngo nazime akambwira ngo yayasize mu rugo nkamubwira ngo ntabwo ari telefone ya fritz basiga mu rugo mpita mubwira ngo usige iyo myenda cyangwa usige izo mbone ndavuga izo kecine n'inkweto yari yambaye noneho byakitinge use nk'aho uri kubwira uwo muntu tu uko wabyakitingaga wewe kana byakitingaga nushaka ko nahaguruke wisanzure nta kibazo wenda turahuye ndamubwira ngo maturaso zanjye arambwiye ngo yazisize mu rugo ndamubwira ngo have sigaho ntabwo ari telefone ya fix basiga mu rugo mpita mubwira ngo kurayemo iyo myenda cyangwa umpe izo mbonde ndavuga izo keci sibyo nk'ibyo ara ndakugaho gusa uba uri kutubipa ubundi akenshi utari imbere ya kamera kubisubiramo
Ntago biba bigoranye cyane. Ntago biba biryoshye. Kuko ubundi biryoha neza bakarebye kose zari incamake. Ya, uretse se usibye gukina comedy se kwiga buriya mu bintu bijyanye no kwiga uba wumva wifuza kuziga iki? Niki gihe cya corona rero nka comedy yacu yagize amahirwe ntabwo kijya ntabwo kubera ko amashuri bayafunze ariko nko mu gihe cyo kwiga akenshi tugunda gukina mu masaha ya nimugoroba cyangwa muri weekend uko no kuwa gatandatu turiga nka nyuma ya saa sita nibwo twakina wenda nibwo mwakina ya nyine ndavuga kwiga nyine bisanzwe mu ishuri uba wumva uzakomeza gukina comedy mpaka cyangwa uvuga uti nziga ndiga kuko nifuza kuzaba umuntu umeze gukina gutyo wewe wumva wifuza kuzaba njye ndiga kuko akenshi mu ishuri bakunda kutubaza ahazaza ari imbere icyo uzaba cyo sinzi impamvu hari ibintu bikunda kunzamo nkavuga ngo nzaba perezida w'igihugu cy'u Rwanda niyo mpamvu nanjye nigana umurava ku buryo intego zo nihaye wenda zidashobotse nabishyira muri comedy ubu bidakunze kuba perezida wakwikomereza komedi tu hari abandi bakomediye bo hanze ujya ureba abenshi ndabareba nka ba Mr Bean ubugoryi aba yikora kandi ari n'umugabo mukuru ariko ubona bisekeje cyane ubu nawe ushaka wumva wifuza kuzajya wikora tu tuntu nka turiya ugasanga yigize nk'umwana ngo ntago azi kuvuga isazi yamutesheje umutwe akajya ngo kabici kagiye kurya gafata akayiko isazi ikajyaho akagenda mu gitaho akayikubita ngo akaba arayifashe yakongera hashize akanya ngo ari kwisomera akumvira akajya yireba gutya ibintu nk'ibyo rero akenshi uko acting umeze nibyo binasetsa abantu cyane kurusha uko wavuga isura yawe uri kugaragaza wenda ngo ugiye nko kwiba ukarunguruka ahantu hose wabona aho gufasha ugatibika nibyo bisetsa abantu hanyuma uretse gushyira komedi ariko ngunguri n'umukungufu wadaje ibyo ngibyo ntabwo nabitinzeho cyane ko nabonye nta kintu byinjiza n'ubundi ntabwo bigisha ibintu bijyanye n'imirwanire nk'imyiyerekano muri make ntabwo bitaniye na komedi ariko nabyo nyine warabyize tu nabyo narabyize uranabizi yego wabyigiye hehe hariya nk'uko nabivuze ngoma nanone ku karere ka ngoma uzamutse uwundi muhanda w'amabuye nk'umanuka atari kuri kaburimbo ukazamuka hari aho ugera kuri dushoze bahita kuri dushoze bakundaga kwigisha iby'amatorero ariko baje kuhagira ahigishirizwa amakungufu niho nawe wagiye kwigira ku ngufu byose ninde wabikujyanyemo ibyo ngibyo rero najyaga ikungufu iyo nayitangiye kera niga no muri materineri gupfa kubyibuka rero wenda kangerageze byari najyaga mbona abana ngo bagiye muri kungufu nangiza hari abana ba meya akenshi ni nabo bamaterezaga kujyayo nkajya mbona abandi bana bo muri karitsiye bakunda kujyayo nanjye umunsi umwe nza kujyayo noneho metero wawe nubwo bamufunze baritsinda imyaka bamukatiye ntago irarangira ku mpamvu ze runaka ntawazimenya noneho icyo gihe baranyandikisha ngize barabyemera ntangira gukina gutyo ubaye mukungufu mana ubundi papa wawe abakubuza gukina komedi akubwira ko ugomba gukora iki abamatiriza kwiga kandi ibyo mba nkora byose ntabwo bimbangamira mu kwiga kwanjye kuko kwiga nibyo nshyira imbere nese urumva batabiguhatiriza kugira ngo wenda kuko ababona wenda bisa nkaho utari kubikora neza oya na papa ubwe nawe ku ishuri yaratsindaga na mama bose nabakuyeho ubwenge rero niyo mpamvu nanjye nsinda ariko sinzi impamvu ibintu bya komedi papa ntabwo bimuzamo yabambwira ngo nzareke ngo mama bikine wenyine niwe ubifitiye umwanya ariko nk'iki gihe naba ndi mu rugo nasubira no mu masomo ntabwo umubwira ko winjizamo ibiceri
Nibyo nta nubwo nabyitayeho kuko ejo hazaza nshobora no kwanga kundihira kuko yatandukanye na mama nanjye nkirihirira uko komedi yamfashije byinshi hari byinshi nagiye nguramo ibikoresho by'ishuri kuko papa nta nubwo akunda no kuboneka kiyo tumuhamagara na telefone saa yifata ngo rero komedi imfasha byinshi ku buryo nakikemurira mu gihe papa adahari urumva aba yagutereranye ukavuga uti reka nanjye nihigira ibice kuki se utamusobanuriye nk'ibyo ngibyo ukamubwira ati dore n'ubundi wowe ntabwo udufasha gutya na gutya niyo mpamvu nigiriye muri komedi kugira ngo mbone ibice papa akunda gufunga umutwe cyane ntabwo ajya yumva ikibazo cy'umuntu ntavuga ngo ni nyoko wabikubwiye ikintu cyose ngo ni mama waba wabimbwiye ntabwo ajya anyizera rero ayibaza ubundi se akubwira ko yatandukanye na mama wawe kubera iki niyo tubimubajije ahita ambwira ngo ntabwo turakura ngo hari igihe cyabyo hari igihe cyabyo kugeza n'aho basaba agatanya uba afite undi nta wundi mugore arashaka yaravuze ngo nta n'undi azashaka ngo abagore ngo bateshe umutwe ngo batesha umutwe ibaze ubu arya ufite abavandimwe bangahe mfite umuvandimwe umwe ni wowe uwo mushiki wawe niwe mukuru nawe murabana na mama nawe tubana mu rugo na mama ndumva ufite story navuga nyine itajyanye cyane n'imyaka yawe sibyo ariko ubyitwaramo nk'umuntu mukuru nyine ko uri macuwa umuntu uzi ubwenge iki hanyuma se tubwire rero ikintu uteganya mu minsi iri imbere bavuga uti gasikiri ndi gupanga guha abafana ibi nibi rero ubusigaye ufite n'abafana ntabwo ubizi ndabizi ubusigaye ufite n'abafana kandi buriya rero iyo umuntu yageze abafana nyine akazi kaba kakomeye ni ukuvuga ngo ubuhoro utekereza icyatuma bakomeza kwiyongera tubyo ni iki rero uri gupanga nyine wavuga uti abafana bitegura ibi nibi rero bakoze subscribe ari benshi tukagenda wenda tukagenda tubona turi kuzamuka cyane mu rwego ruri hejuru natwe ntabwo twabura ikintu tubagenera nk'abadufashije mu rugendo rwacu yego se wabagenera nk'iki si ukujya ari ukabasetsa gusa nka ba bandi baba bafite siteresi wenda bavuye nko ku kazi bananiwe nk'aho ngaho akaba afite nk'utubandozi akaba agiye kuri yutube tukamusetsa agahita aruhuka mu mutwe utubandozi ndetse nawe ujya ujyaho cyangwa ukoresha telefone ya mama ubundi twebwe tuba dufite telefone y'akazi uburyo na furashe ahubwo ushinzwe kweditinga aragenda akabidushyira kuri furashe mbere y'uko tubisohora tukabanza tukareba uko bimeze hari igihe sikiripiti izana mukayisoma cyangwa mukanayikina mukabona iryoshye ariko igasohoka itameze neza cyangwa mukayikina mukabona ibishye igasohoka imeze neza niyo mpamvu rero tubanza tukicara tukabireba tukareba nimba turi ibi bya porodinge abafana bacu bari buze kwivuna siteresi bari buze kubakiza siteresi gasikiri ndumva utoroshye hanyuma se n'icyo wabwira rero abandi bana nabo bafite impano zigiye zitandukanye nabwira kuko uzi impano zabo kuko ntabwo bazi ejo hazaza icyo bazaba cyo iyo mpano ishobora kuzabafasha mu kuzamuka kwabo cyangwa ejo bundi mu gihe baba badafite ababyeyi ariko simbibifurije bakazibeshaho bagafungura no mu mutwe yabo hanyuma ababyeyi se bo ababyeyi bo ni iki wababwira hari ababyeyi nyine baba babuza abana gukora nk'uko nguko wenda papa wakubuza nasaba ababyeyi kujya bareka abana babo bakisanzura ko ntabwo baba bazi ejo hazaza cyangwa se mu gihe baba batakiriho icyo umwana wabo nimba bazamusiga mu mibabaro nibo baba babyiteye bamuretse impano ye akajya yisanzura akamenya n'ibintu byinshi n'umwana we natinya akajya ababaza ibibazo byinshi bijyanye n'amashuri nk'aho abantu batinya kubaza ababyeyi babo ngo wenda ngarankabukira ko ababyeyi nabo hari ababyeyi batitwara neza ku bana ugasanga umwana kumubaza ikintu kugira ngo imigendekere ye yo kwiga imugendere neza ugasanga ari kumutinya kubera ukuntu ajya amukabukira mu rugo
mwabyumvise rero ni umwana muto ariko uzi ubwenge reka mvuge ngo ni muto mu myaka ariko mu mutwe urakuze ya uri mukuru kandi uzi ubwenge muri make sibyo ya hanyuma uyu wari usanzwe ureba ba BTN TV ndakwireba cyane kenshi nko kwa gatatu nkuko nanjye njya nyina komeda abantu bafite stress bagakira stress zabo nanjye nkunda kurebaho katuni umva ziranshimishije cyane hari igihe nka za Tom and Jerry kenshi nka saa moya mu gitondo hari ibintu bajya bakora nanjye ku buryo mbaye mbikoze byashimisha abafana cyane byashimisha abafana ninde munyamakuru hari ni nuhe munyamakuru kuri BTN wabuze ni benshi cyane hari abacisha iby'imipira akenshi nawe uburimo nanjye mba ndimo mba njya nkubona kandi baba bamamaza amavuta ibintu nk'ibyo n'amakuru tontogorirose na didos papi suramuzi njya mvumva benshi kuko guhita ufata amazina yabo ntabiba byoroshye iyo utagiye gukina komedi se uba uri gukora iki wenda mba nsubiramo kubera iby'amashuri kuko urabona barayafunze kandi ari hafi gufungura ubwo natangira mu mutwe ari ivide nasubiyemo ariko nta nubwo nanabyibagirwa kuko njyewe sinzi ibintu bijya bimbamo ntabwo njya nigira mu rugo ngo mfate na ba bandi bavuga ngo barakora kuru za etide babigisha abarimu ku ruhande atari rusange njyewe ntabwo mbikunda sinzi impamvu bitambamo njyewe negera ubwenge bwanjye karemana pana kugenda kubwongera ku ruhande ko hari abarimu bagenda gukorera kuri abanyeshuri wenda turi nko mu kizamini ugasanga barabakopeje bimwe mu bizamini byaza bikanabatsinda ntihagire n'umwe utsinda wowe wisubirisha muto ntabyakura uburyo wize kuru ariko ntabwo mbuza abandi bana kuyiga babishaka bo bayiga ariko utabishaka n'ababyeyi nabo ntibakabahatire n'undi mwana adashaka gukora ikintu ukakimuhatira ntabwo yakora neza akishimisha nta yindi mikino ujya ukina cyangwa ujya ukunda ku ishuri mu buzima sinkunda kureba iby'umupira wenda nkunda kumva amakuru y'umupira ariko kwifata nka ba bandi hari urubyiruko rw'iminsi rwihaye kujya kubetinga ibintu by'urusimbi ngo babetingire amakipe rero ibyo bintu njyewe ntabwo njya mbijyamo gusa nareba umupira bisanzwe mu rugo kwa kundi ukuntu mujya mucishaho amakuru y'abakinnyi ukuntu baba bameze nanjye rero no ku ishuri nkunda gukina umupira wa futu ukunda gukina futu bisanzwe tu nk'abandi bana bose urubyiruko rubetinga se urwo warugira ihe narugira inama yo kuva mu mico mibi iyo mico ntabwo ari urubyiruko rw'igihugu cyacu cy'u Rwanda ya hari igihe abantu benshi bavuga umwana utangiye guhitinga akiri mutoya nk'uko kwawe bituma ejo hazaza cyangwa ibindi yakoraga atabyitwaramo neza kubera wenda ko yamamaye ari abantu benshi iki biratuma atangira kwiyumva no kwirata akiri muto bigatuma adakomeza gukurikiza wa murongo mwiza hari abantu nk'abo nabagira inama wenda nk'abandi bari kuzamuka nkanjye cyangwa bagafashe nabagira inama yo kutirara kuko biraye bakanga gukora cyane kandi baba bafite intego yo kugera hejuru ku rwego rw'ejo bakumve ko bagezeho bakumva ngo bagezeyo neza hari ibindi baba basabwa gukorega ntabwo ibintu iyo wihaye intego yo kuzamuka hejuru ntabwo biba birangiye hari ibindi uba usabwa kuko buri gihe iterambere rigenda riza gake gake capeti ndumva wowe ahubwo uzajya ufata n'abandi bantu mungana nyine ubigisha ubaha amasomo ubabwira uti ibintu biba bimeze gutya na gutya ikintu washyize imbere ubu ni ikintu gukorera ibiceri tu nta nubwo ari no gukorera ibiceri gusa kuko ubundi iyo ukina komedi hari byinshi bikunguraho nk'uko utinyuka uri imbere ya kamera no mu ishuri biragufasha cyane ntabwo utinyuka kudabwira mwarimu ukamubaza nimba ibise sinabyumvise neza mwansobanurira mwarimu niwe kuko ariko kazi aba yarasabye akagusobanurira ukiga neza ukanatsinda
Yo, dusoza rero, dusoza akantu giye kunkorera. Ndabizi wakinye ku ngufu wabitubwiye, sibyo? Kandi wakinye urumva ibintu watangiye ukiga materinere. Ubizi. Ndashaka nyine kutwereka byibuze nk'akantu k'iminota nk'ibiri. Harya babyita makata, babyita ibyo bintu rero nubwo binsabye sinabyanga ariko abantu benshi banakina kumva baba bari kudukurikirana kuri BTN TV ni amahema tugenderaho batubujije kubyerekana si ukwanga wenda ngo ndabasuzuguye ariko ntabwo ari ngombwa nk'uko wenda bajya batangaho amategeko nk'uko turi mu gihe cya COVID-19 utambaye agapfukamunwa ngo arahanwa natwe rero ubikoze ntabwo ari ngombwa ntabwo aba ari byiza yego peti uzi ko urenze uko bamwe n'ibiraro byajya bitangira kukwataka bigutegeye no mu nzira ngo birebe koko nimba ubikubita kandi muri kungufu twigisha disipurine ntabwo ari ngombwa kugenda ubyerekana ngo wiyemere ku bandi ngo wabakubita ibyo ntabwo biba ari byiza ni imico mibi ubu nta nubwo wabinyereka habi uzarumira ariko ahantu uzaba wagiye gukinira ku ngufu nyine nze ndebe ukuntu nyine urwana habamo ibintu by'amasentire nawe se kandi ntabwo tugira ibya karate dukina ibya karate ariko twebwe tugira imidari cyangwa ikipe yacu igatwara igikombe ubu wose ufite uwuhe mudari njyewe ibintu bya kungufu sinigeze mbikinamo cyane kuko na wowe nta nyungu bibirimo amarushanwa kenshi ibijyanye na kungufu si kubuza abana kubijyamo ariko abajaji bareba cyane ugasanga amanota yawe kubera abana ari benshi amanota yawe bagakwiye kugira bahinduranyije amazina ugasanga barakwibye rero ibyo bintu nibyo nanze aho kugira ngo nzagenerwa nshwana nabo ni ukwishingira umushinga wanjye ya hanyuma rero turi kugana ku musozo nicyo wabwira papa wawe nona namubwira ko ibyo yakoze atari byo kandi imyumvire aba yishyiramo n'abamujya mu matwi ntabwo ari byiza byaba yishyiramo ngo ibintu byose ngo ni mu mubimbwira ntabwo ari byiza nicyo namubwira mama we wamubwira ngo iki mama namubwira kwihangana kuko akababaro kose papa yamuteje nzakamukiza hanyuma abafana bawe rero ugira icyo ubabwira ubundi unasoze nk'abana nka batatu mwigana b'abashuti bawe nyine ba bantu bawe byatanga abafana banjye ndajya mbasaba kudusacinga cyane banagakura subscribe wenda bamwe bakanasharinga tukagenda tubona views nyinshi nabo niko tugenda turushaho gukina cyane nabo bakishima abana rero nsuhuza abenshi narabibagiwe kubera kujya mu bintu byinshi cyane warabibagiwe ubu uzongera kwibuka ariko musubiye ku ishuri ariko ndasuhuza nk'umwana witwa Rafiki Abudurukarimu uwo mwana dukunda gukorana deal nyinshi cyane ku ishuri gukorana deal cyane n'iby'abana nyine namwe murabizi nasuhuza n'undi mwana witwa Karemangingo Jean Daniel atuye ruguru y'iwacu wenda hari ahantu bita mu Kinyonzo nimba abenshi bahazi bari gukurikirana BTN naho ngaho nkasuhuza n'undi mwana witwa Sorimuhira ndumva arawo nibuka pe abandi bose uzabibuka bwasubiye ku ishuri hanyuma ubu wumva ufite uwakumbuye ukumbuye ishuri ndayikumbura cyane kuko ni naryo rimfasha kugira icyo nkora kuko ibyinshi byo nanakina muri komedi nk'iby'inyigisho dukunda kubyiga ku ishuri rero ishuri naryo rimfasha byinshi nk'uko na komedi byose bifitanye akamaro komedi n'ishuri byose biranajyanirana sibyo hanyuma rero wakoze cyane gusura BTN TV sibyo namwe murakoze n'ubutaha tuzaza nitugukenera nitwongera kugutumira uzaza udusure sibyo tuzakubona ni Gasikiri ya mwamubonye rero umushyitsi twari dufite uyu munsi nyine ni umwana mutoya ariko abantu wumva ufite package nini mu mutwe kuko ntabwo natinya kuvuga ko hari n'abantu bakuru bamwe na bamwe ashobora kuba arusha
kwisobanura cyangwa kwiexprima no kwivuga muri makeya muri rusange nuko byari bimeze. So mwakoze cyane mwese kudukurikira, mwakoze cyane kubana natwe kuri BTN TV. Nakagaruka murabizi ko duhora tubatekerereza tubazanira ibintu byiza gusa gusa. Mwakoze cyane, ciao ciao.